Numushinga ugamije gufasha no kwigisha abatuye mu bice bitandukanye by'akarere ka Nyagatare gukoresha ibicanwa bike icyarimwe bakarengera ibidukikije. Mu bikorwa by'ibanze muri uyu mushinga abahawe imbabura n'amakara yabugenewe brikete bavuga ko baciye ukubiri no gukoresha inkwi n'amakara byangize ibidukikije no gutuma habaho imihindagurikire y'ikirere. Nakundaga kubura inkwi zo gucana ariko ubu ngubu mbonye imbabura nzanye shyiraho amakara makeya sinangize ibidukikije. Hari ikibazo cyari gihaye ikibazo cyo kubura inkwi. Abana bajyaga gusenya bikavuna ugasanga rimwe na rimwe barabahohoteye aho bagiye gushaka inkwi. Natwe ubwacu ni imbaraga twongerewe. Nubwo ngo icyo tugiye gukora tugiye kubungabunga ya mashyamba yandi nta muntu uzongera kuko batubwiye yuko bagiye gutanga nyinshi kurushaho nta muntu uzongera kuvuga ngo agiye kwangiza ibidukikije. Umuyobozi w'umuryango wagize uruhare muri ibi bikorwa byo kwita ku bidukikije Save Generation Organization Yvette nyina w'umuntu avuga ko mu byo bashyize imbere harimo kwita ku rubyiruko n'abagore nka bamwe mu bagira uruhare mu gushaka ibicanwa. Mu bikorwa dukora harimo ibikorwa by'uburezi, ubuzima ariko harimo n'ibikorwa by'iterambere birimo kubungabunga ibidukikije turwanya ikibazo cy'ihindagurika ry'ikirere mu gukomeza gushishikariza umuturage kugira uruhare muri kwa kubungabunga ibidukikije ndetse no guhangana n'ingaruka z'imihindagurikire y'ikirere. Karambizi Geoffrey umukozi w'ikigo cy'igihugu cyo gutera inkunga imishinga yo kurengera ibidukikije Fonerwa avuga ko uyu bawuteye inkunga kuko basanze uzagira uruhare mu kubungabunga ibidukikije. Nuko rero SGO yaplayinze cyangwa nayo yanditse isaba ko yaterwa inkunga kugira ngo ize ikore umushinga nk'uyu nguyu kandi umushinga uri mu bice du financing cyangwa se dutera inkunga kugira ngo yaba ari ibyo bidukikije bibungabungwe yaba ari nuko kurwana niyo mihindagurikire y'ikirere nabyo bigerweho. Umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Juliet Murekatete avuga ko uyu mushinga kuba urimo urubyiruko uzagira uruhare mu kurwanya imihindagurikire y'ikirere muri aka karere n'ibidukikije bikitabwaho. Aha rero biraduha imbaraga zo gukomeza mu by'ukuri kubungabunga ibidukikije dutera ibiti ndetse n'ibitewe bikitabwaho ntibyangizwe ndetse naho umuntu abonye ko igiti cyangizwa agatanga amakuru kugira ngo dukumire n'icyo cyaha kugira ngo dukomeze tubone umwuka twifuza tubone imvura dukeneye duhindure mu by'ukuri sura y'akarere. Umuryango Save Generation Organization mu gutangiza uyu mushinga binyuze muri Fonerwa wateye inkunga inganda zikora imbabura na brikete ku makoperative atanu y'urubyiruko rw'abakorerabushake bo mu mirenge itandukanye yo muri Nyagatare irimo Nyagatare, Tabagwe, Mimuri, Rwimiyaga na Karangazi. Kwigira Isa Flash TV.